Umunsi wa 30. Uyu munsi turasoma Intangiriro umutwe wa 46 ndetse n'umutwe wa 47. Dusome kandi Zaburi ya 29. Turasoma no mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 16. Intangiriro. Yakobo abona umuhungu we Yozefu. Isirayeli ashyira nzira, ajyana ibyo yari atunze byose. Ageze i Berisheba, atura igitambo Imana ya se Izaki. Nuko Imana ibwira Isirayeli imubonekeye nijoro mu nzozi, iti Yakobo, Yakobo. Nawe arasubiza ati ndi hano. Iramubwira iti ndi Imana, Imana ya so. Witinya kujya mu Misiri, kuko nzahakugirira umuryango ukomeye. Nzamanukana nawe mu Misiri, byongeye kandi nijye uzakuzamurayo. Kandi Yozefu niwe uzahumbya amaso yawe. Yakobo ava i Berisheba. Nuko abahungu ba Isirayeli bashyira se, abana babo n'abagore babo ku magare Farawo yari yohereje ngo abazane. Bajyana imikumbi yabo n'ibyo bari barungukiye mu gihugu cya Kanahani byose. Nuko Yakobo agenda yerekeza mu Misiri hamwe n'urubyaro rwe rwose. Abahungu be n'abakobwa be n'abana babo bose, mbese urubyaro rwose, abajyana mu Misiri. Dore amazina y'abahungu ba Isiraheli ari we Yakobo uko bagiye mu Misiri. Rubeni imfura ya Yakobo, bene Rubeni ni Hanoki, Palu, Hesironi na Karumi. Bene Simewoni ni Yemuweli, Yamini, Ohadi, Yakini, Sohari na Sawuli umuhungu w'Umukanahanikazi. Bene Levi ni Girishoni, Kehati na Merari. Bene Yuda ni Eri, Onani, Shera, Pereshi na Zera. Ariko Eri na Onani bari baraguye mu gihugu cya Kanahani. Bene Pereshi ni Hesironi na Hamuri. Bene Isakari ni Tora, Puwa, Yobu na Shimeroni. Bene Zabuloni ni Seredi, Eloni na Yahureyi. Abo nibo bahungu Leya yabyariye Yakobo mu kibaya cya Aramu. Yamubyariye kandi n'umukobwa Dina. Bose hamwe n'abahungu n'abakobwa bari 33. Bene Gadi ni Sifiyoni, Hagi, Shuni, Esiboni, Eri, Arodi na Areli. Bene Asheri ni Yimuna, Yishiwa, Yishiwi, Beriya na mushiki wabo Sera. Bene Beriya ni Heberi, Marikiyeli. Abo nibo bahungu ba Ziripa umuja Labani yari yarahaye umukobwa we Leya. Abo nibo yabyariye Yakobo abantu 16. Abana ba Rasheli muka Yakobo ni Yozefu na Benyamini. Yozefu yabyariye mu Misiri Manase na Efurayimu, ababyarana na Asinata umukobwa wa Potifera, umuherezabitambo wo mu mujyi witwa Oni. Bene Benyamini ni Bera, Bekeri, Ashiberi, Gera na Hamani, Ehi, Roshi, Mupimu, Hupimu na Aridi. Abo nibo bahungu Rasheli yabyariye Yakobo bose hamwe n'abantu 14. Mwene Dani ni Hushimu. Bene Nefutali ni Yahiceri, Guni, Yezeri na Shiremu. Abo nibo bana ba Biliha umuja Labani yari yarahaye umukobwa we Rasheli. Abo nibo yabyariye Yakobo abantu 7. Abantu bose bo mu muryango wa Yakobo bamukomokaho basuhukiye mu Misiri, abagore n'abahungu Yakobo yatabariwemo bari 66. Abahungu Yozefu yabyariye mu Misiri bari 2. Umubare w'abantu bose bo mu nzu ya Yakobo bagiye mu Misiri bari 70. Yakobo atuma Yuda kuri Yozefu ngo bahurire muri Gosheni.
nuko bagera mu gihugu cya Gosheni. Yozefu ateguza igare rye maze ajya gusanganira se Isiraheli muri Gosheni. Akimubona aherako amugwa mu nda ararira bishyira kera amuhobera. Isiraheli abwira Yozefu ati, noneho naho napfa ntacyo bitwaye ubwo maze kukubona ukaba ukiriho. Yakobo atura mu Misiri. Nuko Yozefu abwira abavandimwe be n'umuryango wa se ati, ngiye kubimenyesha Farawo maze mubwire nti abavandimwe banjye n'inzu ya data bari batuye mu gihugu cya Kanahani baje bansanga. Abo bantu ni abashumba borora amatungo. Bazanye imikumbi n'amashyo yabo n'ibiri ibyabo byose. Bityo Farawo nabahamagara akababaza ati, umwuga wanyu ni uwuhe? Muze kumusubiza muti, abagaragu bawe turi abashumba kuva mu buto bwacu kugeza ubu, twebwe ubwacu kimwe na ba sogokuru bacu. Bityo muzashobora gutura mu gihugu cya Gosheni, kuko Abanyamisiri bazira uwitwa umushumba wese. Nuko Yozefu ajya kubimenyesha Farawo ati, data n'abo tuva inda imwe baje bava mu gihugu cya Kanahani, bazanye imikumbi n'amashyo yabo n'ibyo batunze byose. Ubu bari mu karere ka Gosheni. Yozefu yari yajyanye na bene se 5 abasoza kwa Farawo. Nuko Farawo abaza abo bavandimwe ba Yozefu ati, umwuga wanyu ni uwuhe? Baramusubiza bati, abagaragu bawe turi abashumba twe kimwe n'abasokuru. Babwira kandi Farawo bati, twasuhukiye muri iki gihugu kuko amashyo y'abagaragu bawe yabuze urwuri. Inzara iraca ibintu mu gihugu cya Kanahani, none turagusaba ngo wemerere abagaragu bawe gutura mu karere ka Gosheni. Nuko Farawo abwira Yozefu ati, so n'abavandimwe bawe bagusanze. Igihugu cya Misiri ni icyawe, uhe so n'abavandimwe bawe ahantu harusha ahandi kuba heza, nibature muri Gosheni. Kandi niba hari abo uzi muri bo babishoboye, ubagire abashumba b'amashyo yanjye. Yozefu yinjiza se Yakobo amushyikiriza Farawo, nuko Yakobo asuhuza Farawo. Farawo abaza Yakobo ati, umaze imyaka ingahe? Nuko Yakobo asubiza Farawo ati, imyaka maze ngenda ni 130. Iyo myaka yanjye ni mike kandi nayigizemo ingorane, nta nubwo igeze ku myaka basokuruza bamaraga mu ngendo zabo. Yakobo asezera kuri Farawo arikubura aragenda. Yozefu atuza se na bene se, abakebera isambu mu karere ka Ramuzesi, aharusha ahandi kuba heza mu Misiri yose, uko Farawo yari yabitegetse. Yozefu agenera se ibizamutunga, abigenera bene se n'inzu ye yose akurikije uko abantu banganaga. Inzara yiyongera mu Misiri no muri Kanahani. Mu gihugu hose bari babuze icyo barya, kuko inzara yacaga ibintu, bigatuma rubanda bahondobera mu Misiri yose no mu gihugu cya Kanahani. Yozefu akoranya feza zose zari mu gihugu cya Misiri n'izavaga mu gihugu cya Kanahani, izo bahengishaga ingano azohereza mu ngoro ya Farawo. Feza zose zari mu Misiri n'izari mu gihugu cya Kanahani zimaze gushira, Abanyamisiri bose basanga Yozefu baramubwira bati, duhe icyo kurya. Ese tukugwe mu maso kuko nta feza tugifite? Nuko Yozefu arababwira ati, munzanire amatungo yanyu, niba nta feza mugifite ibyo kurya ndabibaguranira, mumpe amatungo yanyu. Bazanira Yozefu amatungo yabo, nawe abaha ibyo kurya akurikije ikiguzi cy'amafarasi, intama, ihene, inka n'indogobe. Abaha ibyo kurya uwo mwaka wose, abiguranya amatungo yabo. Umwaka urashira, ukurikiyeho barongera baramusanga baramubwira bati, ntacyo dushobora guhisha databuja, rwose feza zadushizeho, kandi amashyo yacu yose yabaye aya databuja. Ntacyo dusigaranye
twazanira databuja keretse twebwe ubwacu n'ubutaka bwacu? Ese tukugwe mu maso? Ubutaka bwacu ntacyo bukitumariye. Tugure twe n'ubutaka bwacu, uduhe ibyo kurya, twe n'ubutaka bwacu tuzaba imbata za Farawo. Maze ariko uduhe imbuto kugira ngo dushobore kubaho, twe gupfa kandi n'ubutaka bwacu bwe kurara. Nguko uko Yozefu yaguriye Farawo ubutaka bwose bwa Misiri. Buri munyamisiri wese yagurishaga umurima we ku mpamvu y'inzara yari yabatangatanze. Nuko igihugu cyose gihinduka icya Farawo. Naho rubanda bahinduka abacakara be, kuva ku rubibi rw'igihugu cya Misiri kugeza ku rundi. Keretse ubutaka bw'abaherezabitambo bwonyine nibwo Yozefu ataguze, kuko Farawo yari yaciye iteka riberekeyeho ngo abaherezabitambo bazajya batungwa n'ibyo Farawo yemeye kubaha. Nicyo cyatumye batagurisha ubutaka bwabo. Hanyuma Yozefu abwira rubanda ati, noneho ubu narabaguze, mwe n'ubutaka bwanyu muri aba Farawo. Muzahabwa imbuto kugira ngo muhinge ubutaka bwanyu, ariko mu byo muzasarura muzagomba kujya muha Farawo umugabane wa 5, naho indi migabane uko ari 4 ibe iyanyu, muyikuremo imbuto n'ibibatunga, mwe imiryango yanyu n'abana banyu. Baramusubiza bati, waramiye ubuzima bwacu, dupfa gusa kugira ubutoni kuri databuja, tuzaba abacakara ba Farawo. Kubera ibyo Yozefu ashyirishaho itegeko rigenga ubutaka bwa Misiri kugeza magingo aya. Umugabane wa 5 uhabwa Farawo, keretse ubutaka bw'abaherezabitambo nibwo butabaye ubwa Farawo. Yakobo asaba guhambwa hamwe n'abasokuruza be. Isiraheli atura mu Misiri mu karere ka Gosheni. Abayisiraheli bungukirayo ibintu, barororoka, baba benshi cyane. Yakobo amara imyaka 17 mu gihugu cya Misiri. Iminsi yose Yakobo yabayeho n'imyaka 147. Isiraheli yumvishe ko igihe cye cyo gupfa kigeze, ahamagara umwana we Yozefu aramubwira ati, niba unkunda koko, shyira ikiganza cyawe munsi y'ikibero cyanjye, ungirire ubuntu n'ubudahemuka, unsezeranire ko utazampamba mu Misiri. Nimara gusanga abasokuruza, uzamvane mu Misiri, maze umpambe mu mva yabo. Aramusubiza ati, nzabigenza uko ubivuze. Maze ariko Yakobo abikomeraho ati, ndahira. Yozefu aramurahira, nuko Isiraheli yunama ku musego amushimira. Zaburi ya 29. Igihe Imana yigaragaje mu nkuba zesa. Nimwegurire Uhoraho, bana b'Imana, nimwegurire Uhoraho ikuzo n'ububasha. Nimwegurire Uhoraho ikuzo rikwiye izina rye, nimupfukamire Uhoraho kuko yagaragaje ubutagatifu bwe. Ijwi ry'Uhoraho rihindiye hejuru y'amazi, Imana nyirikuzo ihindishije inkuba, Uhoraho ahindiye hejuru y'amazi magari. Ijwi ry'Uhoraho rivuganye ubukaka, ijwi ry'Uhoraho rivuganye ubuhangare, ijwi ry'Uhoraho rihwanyagura ibiti by'amasederi, Uhoraho agakonyagura amasederi yo muri Libani. Arakinagiza Libani nk'inyano y'umutavu, n'ibisi bya Siriyoni nk'ishashi y'imbogo. Ijwi ry'Uhoraho riravundereza ibishashi by'umuriro. Ijwi ry'Uhoraho ritera ubutayu gutigita, Uhoraho atera ubutayu bw'i Kadeshi gutenguka. Ijwi ry'Uhoraho rirakangaranya impara ziriho zibyara, rigakokora amashyamba. No mu ngoro ye byose bikavuga ngo habwa ikuzo. Uhoraho aganje hejuru y'umwuzure, Uhoraho atetse ijabiro ari umwami iteka, Uhoraho azaha umuryango we kugira amaboko. Uhoraho
azaha umuryango we umugisha wuje amahoro. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 16. Yezu bamwaka ikimenyetso kimanutse mu ijuru. Nuko abafarizayi n'abasaduseyi baramusanga bagira ngo bamwinje, bamusaba ikimenyetso giturutse mu ijuru. Arabasubiza ati, ku mugoroba muravuga muti hazaba umucyo, kuko ijuru ari umutuku, no mu museke muti uyu munsi uraba mubi, kuko ijuru ari urwijiji. Bityo mukamenya gusobanura neza uko ijuru risa, nyamara ntimushobore kumenya ibimenyetso by'iki gihe turimo. Iki gisekuru kibi kandi cy'abasambanyi kirashaka ikimenyetso, ariko nta kindi kimenyetso bazabona atari icya Yonasi. Ubwo abasigaho aragenda. Umusemburo w'abafarizayi n'abasaduseyi. Igihe bambukaga ngo bafate hakurya, abigishwa basanga bibagiwe kujyana imigati. Nuko Yezu arababwira ati, murabe maso kandi mwirinde umusemburo w'abafarizayi n'uw'abasaduseyi. Naho bo mu mitima baribwiraga bati, nuko tutazanye imigati. Yezu arabimenya arababwira ati, mwabemera gato mwe, ni iki gituma mujya impaka ngo ntimwazanye imigati? Ntimurasobanukirwa? Ntimwibuka se ya migati 5 yahagije abantu 5,000 n'umubare w'inkangara mwahavanye? Ntimwibuka se ya migati 7 yahagije abantu 4,000 n'umubare w'inkangara mwahavanye? Ni iki gituma mutumva ko atari imigati navugaga igihe nababwiraga nti nimwirinde umusemburo w'abafarizayi n'uw'abasaduseyi? Nuko bumva ko atari yababwiye kwirinda umusemburo w'imigati, ahubwo kwirinda inyigisho z'abafarizayi n'iz'abasaduseyi. Petero yemeza ko Yezu ari umwana w'Imana. Yezu ageze mu gihugu cya Kayizariya ya Filipo, atangira kubaza abigishwa be ati, abantu bavuga ko umwana w'umuntu ari nde? Baramusubiza bati, bamwe bavuga kuri Yohani Batista, abandi kuri Eliya, abandi kuri Yeremiya cyangwa umwe mu bandi bahanuzi. Yongera kubabaza ati, mwebwe se muvuga ko ndi nde? Simoni Petero aramusubiza ati, wowe uri Kristu, umwana w'Imana nzima. Yezu amusubiza agira ati, urahirwa Simoni mwene Yonasi, kuko atari umubiri n'amaraso byabiguhishuriye, ahubwo ni Data uri mu ijuru. Noneho nkubwiye ko uri urutare, kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yanjye, n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzayitsinda. Nzaguha imfunguzo z'ingoma y'ijuru, icyo uzaba waboshye munsi kizabohwa no mu ijuru, n'icyo uzaba wabohoye munsi kizabohorwa no mu ijuru. Hanyuma yihanangiriza abigishwa kutagira uwo babibwira ko ari Kristu. Yezu avuga ubwa mbere ko azapfa akazuka. Kuva ubwo Yezu atangira kumenyesha abigishwa be ko agomba kujya i Yerusalemu kuhababarizwa cyane n'abakuru b'imiryango n'abaherezabitambo bakuru n'abigishamategeko, akicwa kandi akazazuka ku munsi wa gatatu. Petero aramwihugikana aramutonganya avuga ati, biragatsindwa Nyagasani, ibyo ntibizakubeho. Ariko we ahindukirana Petero aramubwira ati, hoshi, mva iruhande Sekibi, umbereye umutego kuko ibitekerezo byawe bitavuye ku Mana ahubwo ku bantu. Ibintu ngombwa ku bashaka gukurikira Yezu. Nuko Yezu abwira abigishwa be ati, niba hari ushaka kunkurikira ajya yibagirwa ubwe, aheke umusaraba we maze ankurikire. Kuko uzashaka gukiza ubugingo bwe azabubura, naho uzahara ubugingo bwe ari jye agirira azabukiza. Umuntu watunga isi yose ariko akabura ubugingo bwe, byaba bimumariye iki? Cyangwa se umuntu yagurana iki ubugingo bwe? Kandi umwana w'umuntu agomba kuzagaruka mu ikuzo rya se ashagawe n'abamarayika, maze ubwo akagororera umuntu wese akurikije imigirire ye.
ndababwira ukuri, mu bari hano harimo abatazapfa batabonye Umwana w'umuntu aje mu ikuzo ry'ingoma ye. Nimwakire neza ijambo ry'Imana.